sheri sunkunda urabizi ko rwose wambika nikurikira hari ikintu nagusaba ukakiri inyuma yese sheri sumo ku itujya imana ati nuko itujya ati bamukoze umukura maduka za brazil zigara kuri te rero kujyana kubakoze akakwikoza ku mukobwa Sorry, sorry. Was it come romantic. Saka kazi nyine ntari nanga akora ariko Action Sheri wibutese Niriwe nabi rwose Byagenze bite Ako Sheri kamubaza ikibazo so nkunda rata Urabizi rwose ku rwamiruka nyikurike Undi we rwose Nyine nafite ikibazo kimwe Murumuna wawe Kati Masenya neza ngeze ari coding Urabizi Nangire Action. Kunundara tubangamye ngaho inzoga sujye ubona amajoro ataha abanuka ifuke sinzi ibintu yirirwamo kangi rwose birambangamire reba byonyine nge niyo negera umuntu untuka inzoga numva umutwe ndiye kumwirukana yesheshe cyabishano makanire n'umunda sikombi urabizi sibyo ntabwo naragushatse nakukunda ariko ntanyumva neza mu byukuri ntako twa esujya nibagiye ntako bas kongenyine ntabwo nabibona sinzi akose cyo kanyine urabizi ko nkwizera ako si nta kuntu basi twashaka wende ubundi buryo mwabana sibyo ariko ibintu byo kumwirukana nese ngwiza kuri ninda mukamwirukanye kuzikarenge bajya muri iri shuri kuziko mama rero yasiganye nawe ninde uzamufasha kuko tekereza ako se masheri wanje sinje mugore wawe nyine urabizi rwose urabizi ko nagukunze Chaku umvi buremere bw'ibintu nyuramo umunsi kuwundi we ntago ubuhari nyine uragenda mu kazi ugataha ijoro utasa 5 z'ijoro we ntago uzi ibintu nirirwamo nyine byo birumvikana kuko n'ubushakisha ibaza umuhungu gucyurira habakobwa ariko nkayinza atari yawe kandi ngenda nubatse twarashakanye ariko siko umwana we yahindutse umwanya cyane yahindutse umwanya ibyo ngibyo umuntu ageze muri Kigali arahinduka ni ibintu bisanzwe action Sheri ndagira ngo unyumve kandi cyane no mu gaciro sibyo ariko ntanyumve neza sibyo ndakumva mugaba mwiza nta wundi buryo basi twareba nyine wende uburyo twamukura aha ashobora no kuba nyine hafi yacu ariko kumusubiza mu cyaro arasanga yonde gikenye ne nuko nyine asohoka muri iyi nzu nta kindi kuko arambangamiye nago njye menyere ibintu by'inzoga nawe urabizi ako se ko umwana miruka kizwa byaje gukira hehe ni Kigali muhindura akakanya atarayimaramo n'umwaka cyari ibintu n'ukora mbiye umbwiye n'ukuri ahubwo kugeretseho n'ukuri birenze akoreka nkwereke ndaje kuganira nawe sibyo eh muganira mufata umwanzu nkunge ndarambiwe ndarushye umutwa ese narubona kana amaso yange akutuka amajoro mbyuka njye kumufungurira ubwo ngo yaraje Grafure tano akicara nestes achoza ana nuko waje aje wari waji ntago nagiye kure warurenze then yani imbere ntago ninze ariko
Ari mu cement. Nagiye kureba ariko ntabwo ninzeyo. Sinjye ko nyine. Sanze atarahari. Amakuruse. Beza. Azi iminsi njya mu kazi nkazana niwe nijoro n'iki. Ko duherukana kera. Mudaherukana kera si byo buri muri abyibagiwe. Kaza ninjoro nawe. Aha ubivuze ukuri ko kaza ninjoro. Ngo musobanura amajoro utara hano na buri abukobwa ntazana ubuturu. Amajoro ngewe. Dore mbese. Niko ati pe ati. Yumvuye mu rugo ati ni wowe uruyoba. Sharira atamubwire mu bwe byanjye twanzuye mu bwe. Ngize ngandwa mu rugo rwanjye sha. Kiwe naha ninjoro. I'm going to go to the house. Ugira gere ya hanga waruki waruranga nago ari nake niko nake he wenda twahuriranye ariko nyine hanga ariko ahosha umbe umbe sha ubona ngara nawe bro nakubeshe umvura iki wowe nakubeshe uzi sana irya uzi sana irya nyine burije ariko ntago nagiye ku none se nyine nkunze kubyivugiye ngo burije hanga hani wawe Sashiri wakumvise akababaro nagize ukanamuhana naho uri kubona Ese nakoze iko Wakoze iki Cyo kora ibyo wangiye byose ko kumba munya gukuri Ariko cyane Icyangwa hanyigera ukita rukusoko Ubundi Ubundi niko tuvuga uhagaze hejuru y'abantu ngo nta sono ufite icyangwa